Rayon Sport isaro ry'Inyanza ndigipakirangirira n'abanje no gutsinda nitwa gikundiro cyane abere umuvandimwe wa rubanda niba mugira ngo ndabashya mu mazoro banje n'abanya Yareka twongeye tubasuhuje tubakunzi ba Rayon Yacu TV amwereri hose twizere ko mumeze neza kandi mukomeza kugenda mugubwa neza twizera ko kabisa umunsi wa mbere w'icyumweru ukomeza kugenda ubabera mwiza kandi ukomeza kugenda ubabera umugisha Nyanzime na mugwa Kuri uyu munsi turaza kugaruka ku makuru atandukanye. Uruganda rwa Skol ngo rwaba rugeze kure imyiteguro yo kuba rwakwakira ekipe ya Rayon Sport rukayifata akaba ari rwo noneho ruyiyoborera apana bya bindi nyine wajya kubona ukabona president w'ikipe ya Rayon Sport nyine cyangwa se muri rusange ikipe ya Rayon Sport iri mu biganza by'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Kuri ubu ngubu bikomeje kugenda bivuga ko uruganda rwa Skol rwaba rugeze kure imyiteguro yose ishoboka rwo kuba rwakwakira iyi kipe ya Rayon Sport rukayitunga. Turakomeza kugenda tureba Jean Fidel Uwayezu uyu ni president w'ikipe ya Rayon Sport uri gusoza manda ye muri iyi kipe ya Rayon Sport ngo yabarajyanye amasezerano n'uruganda rwa Skol abizeze yuko ikipe ya Rayon Sport bagomba kwisigarana ndetse anababwira yuko rwose bagomba kwitegura ko umwaka utaha bagomba gusigarana ikipe yambara ubururu n'umweru. Turibuze komeza kugenda tureba byinshi bikomeza kugenda bivugwa kuri iyi nkuru tunareba nyine n'ibimenyetso bimwe na bimwe kuko byerekana ko uruganda rwa Skol rwaba rugiye gusigarana ikipe ya Rayon Sport. Bamwe mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bati ibingibi nyako bisa ati ibingibi nibyo twari dutegereje ni mu gihe ariko hari abandi bakomeza kugenda nabavuga bati ubu ngubu rwose ijambo turaribuze burundu. Imana niyo nkuru ibaragi Leo ati Imana niyo nkuru ibaragire ibarinde kuri wakoze subscribe ariko kandi ukibuka no gukora kunzogera reka nkubwire ngo Imana nyine ikomeze kugenda ibaragira kandi ibarinde ariko kandi niba ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi nahandi uzigera usanga amakuru ikipe ya Rayon Sport agezweho amakuru azira guca ku mpande. Hari amakuru usanga kabisa abantu babogama ugasanga nyine abantu ntibashaka kuvuga ukuri cyangwa se kugira ngo abantu ngo banze bareme abantu imitima ukuntu. Ahangaha rero tuzaza kabisa tubageza amakuru agezweho amakuru avugwa mu ikipe ya Rayon Sport n'ahandi usigera uyasanga atari kuri Rayon Yacu TV ariko kandi reka tubakangure kujya mu fan club kuko kuri ubu ngubu umukunzi wa Rayon Sport wa nyawe anufasha ikipe ya Rayon Sport. Umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport abagomba kubutandukana naba bakunzi nyine baya makipe afashwa na leta kuko Rayon Sport kuri ubu ngubu mu gihe twakomeza kugenda tugaruka ko ikipe ya Rayon Sport shaka kwegukanwa n'uruganda rwa Skol ariko kuri ubu mu gihe uruganda rutaregukana ikipe ya Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport iri mu biganza by'abafana bayo. Ubwo rero ubaye uri umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport ukaba utari muri fan club reka nkubwire ngo rwose uretse kuba nawe ubwawe waratakaye cyangwa se waradindiye ariko n'ikipe ukomeza kugenda uyidindiza ushaka kuba muri fan club wanyandikira kuri 0788466591 ubundi dufatikanye kubaka ekipe yacu ekipe ya Rayon Sport ubundi twubake Rayon twifuza. Mu minsi mike ubururu bwacu agaciro kacu ubu ngubu kabisa nigiye kuba imvugo y'abareyo ibe indamukanyo y'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Ubururu bwacu agaciro kacu ntago rero ushobora gutanga inkunga yawe ngo igeraho wizeye utari muri fan club. Niyo mpamvu usabwa kujya muri fan club kugira ngo ufatikanye n'abandi gukomeza kugenda bubaka ekipe ya Rayon Sport binyuze mu bururu bwacu agaciro kacu kabisa. Ubu niyo ndavuga niyo target igiye kugerwaho ku fan club dore ko fan club amwe namwe kugeza kuri ubu kabisa yamaze kugenda yesa uduhigo two gutanga umusanzu neza harimo na fan club ariko twari twifuza. Reka rero tugaruke tureba amakuru akomeza kugenda avugwa cyane cyane muri ikipe yacu ekipe yambara ubururu n'umweru igikundiro cy'abanyarwanda ikaba ikipe ya rubanda. Iyi ni ayindi ni ikipe ya Rayon Sport. Yeka ijuka hajura hombe ngarambi uragwa butugomezira urutieri
Reka tugaruke rero tureba amakuru akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport. Tugiye kwibanda ku nkuru ikomeza kugenda ivugwa kabisa, akaba ari ibyakomeje kugenda bihishurwa yuko uruganda rwa Skol rwaba rukomeje imyiteguro ikomeye cyane rwo kuba rwakwegukana ekipe ya Rayon Sport mu buryo bwuzuye. Ikaba ariyo ikomeza kugenda iyobora ikipe ya Rayon Sport, ikaba ari narwo rukomeza kugenda rugena uburyo ikipe ya Rayon Sport yabaho. Ahangaha nibyo tugiye komeza kugenda tugarukaho, turebera hamwe uburyo iyi operation cyangwa se turebera hamwe uburyo ibingibi byaba bihagaze. Ekipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu iyoborwa na Jean Fidel Uwayezu retired, nkuko mubizi amaze imyaka 4 cyangwa se kumara imyaka 4 ayobora ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport iraza gutora ubuyobozi bushya mu minsi iri imbere. Ahangaha rero ikintu cyakomeje kugenda kigarukaho nuko Jean Fidel Uwayezu uyu nguyu rwose ngo kuri we ngo kongera kuyobora ikipe ya Rayon Sport byaba bigoye, dore ko uyu mugabo ngo yamaze kugenda biganiza inshuti ze hafi, ababwira ko kuba yakomeza kugenda ayobora ikipe ya Rayon Sport ngo byaba bigoye, yuko agomba kugenda akita no ku muryango we akaruhuka. Ariko amakuru akomeza kugenda agera kuri Yacu TV nuko uyu mugabo ngo mukore kuri ikipe ya Rayon Sport atazigera yirekurira bya bindi abantu bavuga ngo no kwirekurira ngo beneyo cyangwa se ngo igasubira mu biganza by'aba nyirayo. Uyu mugabo ngo yabaragiranye amasezerano n'uruganda rwa Skol ku buryo uyu mugabo naramuka asoje amasezerano cyangwa se asoje igihe cye muri ikipe ya Sport cyangwa se manda ye, azahita yerekera ikipe azahita ayerekeza mu biganza by'uruganda rwa Skol. Nza kujyana i Kanombe twibire mu birere. Uwo ni Leo ati nzakujyana i Kanombe twibire mu birere. Ariko rwose ikipe ya Rayon Sport umwaka w'imikino ntabwo izigera yibira mu birere cyangwa se ntabwo izigera isohokera igihugu cy'u Rwanda. Ariko reka nkubwire ko rwose nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho, ikipe ya Rayon Sport ngo umwaka utaha byanze bikunze igomba kuzaba ari ikipe isohokera igihugu kandi ihagaze bwuma. Ahangaha rero nkuko dukomeza kugenda tubigarukaho, uru ruganda rwa Skol ngo rwaganiriye n'umugabo wita Jean Fidel Uwayezu, bagira byinshi bakomeza kugenda bemeranyaho yuko uyu mugabo agomba gutangira nyine uburyo bwo kugira ngo azasigire uruganda ikipe ya Rayon Sport. Kuri ubu gikomeza kugenda kivugwa ni vice president w'uruganda, vice president w'ikipe ya Rayon Sport ashobora guturuka mu ruganda rwa Skol, nkuko byakomeje kugenda bigaragara cyangwa se nkuko byakomeje kugenda binatangazwa nuko ekipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu ugomba kuba vice president wayo ari uwitwa Kingsman. Uyu nguyu akaba asanzwe abarizwa mu ruganda rwa Skol, akaba ari umukozi w'uruganda rwa Skol. Nitwa Gikundiro cya Ndabera umuvandimwe wa rubanda, niba mugira ngo ndabeshya mu bazafana banjye n'abanyamakuru bandi hano. Ahangaha nkuko ngo bikomeza kugenda bivugwa cyangwa se nkuko byakomeje kugenda ngo biganirwaho, nuko uyu Kingsman agomba kuba nyine ari hafi ya Jean Fidel Uwayezu, ariko kandi anakomeza kugenda yimenyereza uburyo ekipe ya Rayon Sport bagomba gukomeza kugenda bayimanaginga cyane cyane nk'uruganda rwa Skol. Ahangaha ariko abenshi bakavuga ko uyu Kingsman ko ari mu ekipe ya Rayon Sport ngo ari kugira ngo arebe uburyo ekipe ya Rayon Sport yaba umutungo w'uruganda rwa Skol waba rukoreshwa muri ekipe ya Rayon Sport. Abandi bakavuga yuko uyu Kingsman mu kwinjira mu ikipe ya Rayon Sport ari kugira ngo akomeze kugenda amenyerezwa, anakomeza kugira ngo agende areba byinshi abatari bazi muri ikipe ya Rayon Sport, cyane cyane nk'uruganda rwa Skol, kugira ngo bazarebe aho bazakomereza, cyane cyane nyine mu kuba wenda uruganda rwa Skol rwakomeza kugenda rukorana n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ba hafi. Ni nyiri cyubahiro cyankuriye ingoma. Mu gihe Jean Fidel Uwayezu azaba ari kwiyamamariza kuyobora iyi kipe ya Rayon Sport, byumvikane ko vice president Kingsman uyu nguyu we biravugwa yuko uyu mugabo nawe ashobora ngo kuziyamamaza mu kuba yayobora iyi kipe ya Rayon Sport, kugira ngo barebe uburyo nyine yakomeza kugenda ayobora ikipe ya Rayon Sport. Igihe Kingsman yaramuka abaye umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport, byumvikane ko uruganda rwa Skol nyine rwegukanye ikipe ya Rayon Sport, kuko uyu Kingsman umukozi w'ikipe ya Rayon Sport. Ariko ntago ari ibyo bishingirwaho, bareba yuko uyu ikipe ya Rayon Sport yabigiye kujya mu biganza by'uruganda rwa Skol, ahubwo igikomeza kugenda kigarukaho cyane cyane n'uburyo uruganda rwa Skol rukomeje kugenda rwitegura kwakira ikipe ya Rayon Sport. Imana niyo nkuru ibaragiriye.
ibikomeza kugenda bigarukwaho n'uburyo uruganda rwa Skol rukomeje kugenda rwubaka amacumbi agezweho cyane cyane ku bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport. Umwaka utaha w'imikino abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bazaba baba mu Nzove. Uretse kuba abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bazaza baba mu Nzove, ahangaha kandi biravuga ko n'abakobwa nyine aba basanzwe bakina ikipe ya Rayon Sport nabo ngo bagomba kuzaba baba mu Nzove, ibyo gukina bataha ngo bishobora kuba bigiye kurangira. Uretse kandi kuba wenda aya macumbi ari yakomeza kugenda avugwa cyane cyane ko uruganda rwa Skol nyine rwiteguye no ku managing ikipe ya Rayon Sport burundu, biranavuga ko ibiro by'ikipe ya Rayon Sport bigomba kuba biri mu Nzove. Rugamba rwaje rwakarugondera ku mugonzi. Byumvikane ko abakozi bose b'ikipe ya Rayon Sport bagomba kuba bari mu Nzove. Byumvikane ko rero bikomeje kugenda bigaragara yuko uyu Jean Fidel Uwayezu koko ashobora kuzaba agiye gusigira iyi kipe ya Rayon Sport uruganda rwa Skol nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho mu mwaka utaha rero, cyangwa se amasezerano y'uyu mugabo Jean Fidel Uwayezu giye yaramukarangiye nyine, bikavugwa yuko uyu mugabo nta gahunda afite yo kongera kwiyamamaza, ariko kipe ashobora kuyisiga nyine mu biganza by'uru ruganda rwa Skol, akaba ari rusigara ruyoboye iyi kipe ya Rayon Sport. Muri recruitment bimeze gute? Ubururu n'umweru amasumbuko ari igisebe, Dogora Begamitara bayobora amajyepfo. Amakuru akomeza kugenda atugeraho nuko nyine ekipe ya Rayon Sport ibirebana na recruitment bakomeje kugenda bitegura, ariko kandi ekipe ya Rayon Sport ikabitegereje icyo Skol igomba kuvuga, dore ko uruganda rwa Skol rwo rugomba gutanga amafaranga yo kuba ekipe ya Rayon Sport ijyagura abakinnyi. Byumvikane ko rero kabisa ujya no kureba, ariko n'ubusanzwe rwose uruganda rwa rukwiye kwegukana, ekipe ya Rayon Sport ikwiye kwegukana cyangwa se yari kwegukanwa n'uruganda rwa Skol, kubera yuko niba ekipe ya Rayon Sport ishobora kujya kugura abakinnyi igategereza amafaranga n'ubundi avuye ku ruganda, nta yandi mafaranga ashaka kuva ku ruhande ngo bare uburyo bagura abakinnyi. Byumvikane ko n'ubundi rwose birashoboka ko uruganda rwa Skol n'ubundi rushobora kwegukana ikipe ya Rayon Sport, nyuma yo kubona n'ubundi uruganda rwa Skol bo bareba ubwabo bakabona yuko asa nk'aho ari bo shingiro ry'ikipe ya Rayon Sport. Bari bazati subundi kubera iki iyi kipe ya Rayon Sport tutayigumana, akaba natwe tuyimanaginga, akaba natwe tuyimenyera buri kimwe. Nyuma y'uko ikipe y'abakobwa kuri ubu nyine ikipe y'abakobwa ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ihembwa na Skol, buri kimwe cyose gikorwa na Skol, essence ijyana abakinnyi ku kibuga, yaba mu myitozo yaba kuri match, ibi byose bikorwa na Skol. Akaba ari nimwe mu makipe abayeho neza, amakipe y'abana bategarugori kuri ubu ngubu navuga ko ari kipe yari ibayeho neza mu Rwanda. Wenda ntabwo tuzi uburyo ikipe ya APR FC y'abana bategarugori cyangwa se APR Women Football Club igiye kubaho, ariko ekipe ya Rayon Sport niyo kipe yari ibayeho neza mu makipe y'abana bategarugori. Kuri ubu ngubu rero bikavuga yuko nyuma y'uko nyine uruganda rwa Skol rwegukanye ikipe y'abana bategarugori, cyangwa se ari rwo managing ikipe y'abana bategarugori, yuko hagiye kwiyongeraho n'abasaza babo. Ese abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport murabyumva gute? Mukomeze kunyandikira kuri 0788444691, dukomeze kugenda tuganira tunarebera hamwe ese koko nibyo byaba byiza uruganda rwegukanye ikipe ya Rayon Sport, cyangwa se ekipe ya Rayon Sport ijyaguma mu biganza by'abakunzi bayo. Watikageli na Jakeshi nibahusha ni nako ikipe ya Rayon Sport ikomeze kugenda ishaka abakinnyi bagiye batandukanye bagomba kuza bajya muri ikipe ya Rayon Sport. Ukomeza kugenda avugwa n'umugande bita Hussein Jagason. Uyu nguyu rero akaba ari umwe mu bakomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, dore ko n'umwaka ushize imikino, ariko uyu musore yakomeje kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport. Gira ngo mwakomeje kugenda mubigaruka kuri Rayon Yacu TV, twakomeje kugenda tubigaruka. Kuri ubu ngubu rero igikomeza kugenda kinagarukaho nanone n'uyu Hussein Jagason ukomeje kugenda n'undi avugwa muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Ni byinshi turi bukomeze kugenda tubabwira, cyase dukomeje kugenda tubararikira mu transferi mu biganiro byacu biri imbere, nkuko n'ubundi twakomeje kugenda tubigarukaho mu kiganiro cyacu cya mu gitondo, cyase ikiganiro cyacu cya mbere. Rero mukomeze kugenda mwitegura yuko tubuze kabisa kubaha imiriro kubirebana n'amatransferi akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Sport. Reka tubasezere, iyi ni Rayon Yacu TV, amakuru yo nakagaruka.